Katumva umuvugizi wa Ruda. Bityo rero impamvu nyamukuru iguteye gukora umusaza. Yego bwana Shingiro, umuvugizi wa Ruda, harya ufite kode kangahe y'ubuvugizi bwa Ruda? 40,000. 40,000 nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro. Mwaramutse neza. Twaramutse neza umusaza. Natwe twaramutseho, mukomere cyane. Mukomere mukomere. Dukomerane twese hamwe. Ubu ngubu ijambo ni iryawe, warasagura ku ntego tukahita twumva ibitagenda mu Rwanda. Bwakeye bute bw'u Rwanda? Diaspora ikeneye kubimenya, abanyarwanda bari mu murwa n'abari mu mijyi n'abari mu byaro bakeneye kumenya u Rwanda rwose bwakeye bute ubw'abanyarwanda n'u Rwanda. Mu Rwanda bwakeye neza cyane, hano nyine ndi muri Gasabo ni neza, nta mahoro kabisa. Ushingiye uhagaze mu karere ka Gasabo bifite ishingiro kubera uri na shingiro, kuko iyo ubisuzumye usanze aho ngaho aho uri bwakeye, ariko aho utari bushobora kuba butaracya. Buri muntu n'ikibazo cye bitewe n'umusonga yarayeho. Urebye aho ndi n'abo nkurikirana ni amahoro kabisa. Wenda jesi sinzi, wenda za Nyarugenge cyangwa ahandi wenda kure ho sinzi uko bumeze, wasanga hakiri n'inzara. Ehe, ni byiza cyane kuba abaruda n'abarudakazi ugenzura aho bwakeye neza, bameze neza, nta mpungenge n'uturuda duto tutarafata irangamuntu, n'inshuti z'abaruda n'abariya batari inshuti z'abaruda nabo tubifuriza ineza wane, nabo babeho barambe turambane. Bityo rero impamvu nyamukuru iguteye gukora umusaza. Yego bwana Shingiro, umuvugizi wa Ruda.